Niyo mpamvu rero tuvuga bino bintu tushyira ahagaragara imigambi mibisha itegurirwa umuntu usinziriye utabyitaye. Uwo mwami uzima w'umunyamwaga azarimbura benshi birayi, nk'uko wakaguka inzu yahiye aho akaba yosohokera hamaze gufatwa n'ikibatsi. Hari abantu benshi bagiye bagira ikibazo ngo kubera iki ngo pasteri ngo yibanda mu kuvuga ibintu bya Satani ngo nibibi gusa ngo ntavuge Yesu, ariko nkibaza pasteri ntabwo ujye uvuga Yesu. Muri jenoside u Rwanda rwarababaye, umuntu uri muri Congo burasirazuba bwa Congo arababaye, umuntu uri muri Siriya arababaye, umuntu uri muri Somalia arababaye. Nk'ibyo bihugu basenye urebeye abantu bapfuyemo ukuntu bangana, abantu bishwe n'intambara, abishwe n'ubukene, abishwe n'inzara, abishwe n'indwara. Kuko ahantu hose hageze intambara ibintu bijya bihabura, ntihabura indwara, inzara ntishobora kuhabura. Abo bantu bose bapfuye, si bya bindi Yesu yavuze bizaba mu isi. Ayo si ya mpanga ari kubabara. Aya media bo bigisha yuko Yesu ngo yaguye mu Buhinde yaratorokanye umugore we witwa Maria Magdalena, ngo iyo niyo baguye baragiye kwiga ubupfumu. Iyi si ifite umwijima ukomeye, kandi abantu imyizerere yabo ugomba kuyimenya. Ni nayo politiki igenga isi muri kino gihe. Barakubwira ngo wowe nta kindi kizi wumvira politiki ya leta, imyizerere yawe kizi bidahabanye na gahunda ya leta. Ikomeze buriya bo bazi ngo ni byiza birimo Iraq, Iran, Somalia, Sudan, Libya, Syria na Lebanon cyangwa Liban. Ibyo barabirangije kandi dushaka kwerekana kuko hariya hari icyicaro kimitwe y'ibyihebe. Umwe mutwe w'ibyihebe ukomeye cyane bawita Hezbollah, bakiri muri bihugu byabo kontrole yari muri leta. None ibihugu barabishenye ya mitwe, noneho bariho bayigarurira. Ni abadayimoni bashaka isi ku isi Kimironko uzatura kagugu ahubwo ni abanyina bakire batuye. Noneho ugasanga ibyo by'umuntu nibyo ahirimba, niyo Imana ishobora kumuha ibyo agatura inyarutarama. Ariko Imana izamutuza mu ijuru wapi? Ibyijuru ushobora kumubwira arabizi, kuko ntabwo ari umukandida waryo. Ntabwo ari uw'ijuru, ni uw'isi. Nayo mpamvu twebwe ibingibi bikorwa tubihuza n'ubuhanuzi bwa Bibiliya. Yego, aravuga ati hasi amahanga azababara. Ibyo byose ibyo yavugaga ibyo ngibyo nibyo biturimo. Noneho umuntu yavuga ngo wivuge ibyo na Yesu bavuga ntamuzi. Kwivuza Yesu ubwe cyane cyane abanyafurika turabushye, ntabwo dukunda kwigora ngo tumenye ibintu byinshi. Kandi n'abantu barabikinisha. Intare yaragiyigwa ku mbogo, imbogo n'inyamaswa y'imbaraga, irayifata ikubita ahangaho umutsi iryinyo, amaraso araza. Imbogo ikayirukanka ikayikubita hasi ikayikongesha ibiti, intare igashesheka gusa. Navuga igihe kiraza kugera amaraso aragushira mupfu. Barero barakugira ugakora ibi ugakora ibi bakakurwanya ukazavaho ikubita hasi, resources zigashira, umutunguka. Ubwo isi irimo iragana he? Iragana muri niyo warundi wadagina uko chaos imeze ityo nyuma ya New World Order. Ubwo iragana he? Nukuza kwa Antikristo azaza kumugaragaro yime ingoma ye. Noneho nyuma ya Antikristo bigende gute? Kristo azaza intambara yo bita intambara ya Magedon nibwo izatangira. Tuvuga ibi ngibi kugira ngo abantu bamenye isi biringiye ya yindi bashaka kubyarira mwa abana abahungu n'abakobwa bashaka kubakamo amazu, kuko niyo bashaka yose babwire ko yose idahari. Azatujyana muri ya mazu meza yaduteguye, nitugerayo zahora turiri, zaba kumwe na Eliya, zaba kumwe na Aburahamu, tuzahora turirimba ushimwe mwami. Amahoro kuri wowe nshuti mukundwa kandi muvandimwe ubana natwe buri munsi uko bukeye n'uko bwije. Wowe ufata umwanya wawe ukumva ibiganiro bitambuka kuri Iron TV shakiro ry'ubutumwa bw'Imana. Imana iguhumisha cyane kandi turakwizeza kutazagutenguha, kuko twifuza ko abantu barushaho gusobanukirwa ukuri kuzuye kubirebana n'agakiza, kubirebana n'imyemerere runaka, kubirebana n'amadini, kubirebana n'isi turimo, kubirebana n'iyo tugana, haba mu rupfu, haba ku bugingo. Ibyo byose ni icyo twiyemeje kandi twumva twahamagariwe kugira ngo dufatanye nk'itorero gusobanukirwa ukuri kwa nyako, abantu bave mu rujijo, bave mu rungabangabo kubirebana n'agakiza. Kuko abantu benshi babaye mu cyitwa amadini, ariko wareba ugasanga abantu bagiye babaho mu buzima bwo gushinga amadini, inyigisho zose bigishije ugasanga ni ukwikururira abayoboke, bigatuma abantu batiga ukuri kuzuye. Ikindi twababwira ari nayo mpamvu uyu munsi hari kubaho challenges nyinshi ku bantu, ni uko twinjiye mu cyo bita kwiga cyangwa se kwigishwa. Abantu babayeho mu buzima babwirizwa mu madini babayemo, ariko ntibigeze bigishwa. Niyo mpamvu uyu munsi abantu benshi bakomeza kugenda batumva ibintu kimwe bitewe n'uko batigeze biga. Ubu rero twinjiye mu cyo bita kwigisha, kuko ariho umwuka w'Imana yatuganishije. Bibiliya iravuga ngo itorero rya Kristo abizera bakwiye kwiga kurenza kubwirizwa.
vanga abakristo bakwiye kwiga kurenza kubwirizwa. Ubu twinjiye mu gisata cyo kwiga ijambo ry'Imana mu buryo bwimbitse, tukiga amateka, tukiga iyisi, tukiga ariko tukiga Satani, tukiga Imana, tukiga Yesu, kugira ngo turusheho kumenya nyine ibyo twizeye niba ari ukuri. Kubw'iyo mpamvu rero turagarutse na Pastor Musesi ngira ngo muramubona imbere yanyu mu kiganiro cyacu menya nibi. Pastor, turabakire cyane, mubanze musuhuza abadukurikiye hanyuma twinjire ku nyigisho zacu. Ya murakoze, ndabashuhuje mpereye kuri mwebwe Ayoron TV ubwitangiye mukora agamije kugira ngo abantu benshi bagire ubumenyi nyabwo, ubumenyi twibwira nk'uko wari ubivuze, bwabasunikira kugushakisha inzira yo kurokoka. Kuko ubumenyi buri cyo bumariye umuntu, ubumenyi budafasha umuntu kugira ngo arokoke cyangwa akiri icyago ntacyo baba bumaze. Ubu rero ubumenyi abantu dukeneye mu isi si ukuba abahanga muri filosofi, muri engineering, muri medicine. Ibyo ni ibintu bishobora guturuka n'ahandi hose. Ni ubumenyi nyabwo bwavuye ku Mana, nibwo bwatuma turokoka. Gahunda iriho yo kubabaza abambaye umubiri, kuko Bibiliya iravuga ngo hasi amahanga azababara. Hanyuma kuri uko kubabara rero, kubabara bivuze ibintu byinshi, bizana urupfu, bizana ibyago, bizana akaga kanyuranye. Ya nibyo turimo rero. Icya kabiri tugomba kurokoka nanone ni ikindi kintu cyitwa umujinya uzaza. Umujinya uzaza wo uzaturuka ku Mana, ku bantu batizeye Imana. So ni ibintu biri abantu bagomba kumenya. Hari akabaro n'akaga kazaterwa n'umwanzi w'abantu n'Imana, kugira ngo ababaze icyuko muntu, atume inyoko muntu mu kubabara kwayo yishora mu bibi, yibwira yuko arimwo wenda amahoro yaronkerwa. Aha, icya kabiri kizagera ku nyoko muntu ni ukurimbuka by'iteka ryose kubwo umujinya w'Imana. Ibyo rero byombi kugira ngo bikire ni ukugira ubumenyi nyabwo. Ubumenyi rero nta handi bubonerwa, ni muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu rero tuvuga bino bintu tushyira ahagaragara. Imigambi mibisha itegurirwa umuntu usinziriye utabyitayeho, kuko bira irabisobanura ikavuga ngo uwo mubisha, uwo mwami uzima w'umunyamwaga ngo azarimbura benshi biraye. Kuko icyakora ari ukugira ngo abantu birare bajye mu bujiji. Buriya abantu batangiye gukanguka, bakanguka ni nk'uko wakanguka inzu yahiye, aho wakaba usohokera hamaze gufatwa n'ikibatsi, ugatangira ugashaka aho uca, aho upfinda imitwe ku mavuga mu Kinyarwanda ngo wahiriye mu nzu ntahadakubita imitwe. Ugasanga rero kujyaho aho kurokokera ntaho. Niyo mpamvu rero tugomba gukangura abacu kugira ngo bitegure. Ya Imana rero ibahe umugisha. Ndeka sumure n'umwanya wo gusuhuza abacu b'Abanyarwanda bavuga Ikinyarwanda, bari mu Rwanda, bari mu karere k'ibiyaga bigari, se bari hirya no hino muri uyu mugabane wacu mugari wa Afurika, tutibagiwe n'abadiaspora bacu bari hirya no hino mu migabane igize isi cyangwa igize uyu mubumbe wacu, hamwe n'abandi bafashe intera ikomeye yo kwambuka no bakajya no mu birwa bya kure bikikijwe n'amazi magari. Tukaba tufatanyije kubasuhuza tutibagiwe na bene wacu dusangiye amasano nk'abarundi. Abarundi turabakunda, abanyamurenge n'andi moko abakikije yumva ururimi rw'Ikinyamurenge, nk'abanyindu, abarega, ababembe, abafurero, hamwe n'abacu rero muri Kongo hari abaya Rwanda fone, abanyamasisi, abanyabwisha n'abandi benshi bahatuye. Rero turabakunda tutibagiwe n'abafumbira, abahororo, abavandimwe, abo ni abari hakurya muri Uganda, abahana abahangaza nabo bari hakurya Akagera, nabo turabakunda. Nkaba rero nibwira ko mwese bashuhuje, kandi nibwira yuko muri Bataraga, kandi nibwira yuko ururimi rwacu aho kugira ngo rudutandukanye ahubwo rukwiriye kuduhuza, mu rwego rwo kugira ngo tugire icyo tugeraho. Kuko Satari waduteye hano mu karere k'ibiyaga bigari, ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda n'Ikirundi nizo ndimi yagerageje kudupfobya, ugasanga naho abantu bari bamwe badashaka kuvuga Ikinyarwanda barwana uko bashoboye kugira ngo behe kugaragara yuko banakizi, kubera kubaho no guhigwa no gutotezwa. Ariko noneho Ikinyarwanda tukigahateho kucyumva kugira ngo tugisangiriremo amagambo meza. Ubwo rero
ni bande ba benefitinga na abanyarwanda barundi n'abandi bose bumvise cy'urugo rurimi ni bo bunguka n'abandi bashobora kubyumva babigwe n'abandi buvurwa rurimi hamwe rero nibyo ngibyo nkaba nibwira ko iyo nabangarukiye aho kandi nkaba mbishashimira murakoze ya pase mudufashe gusenga kugira ngo imana iyobore iki kiganiro buhoraho mana yacu turagushimye twiziriye yuko udukiza niwo tubeshejeho niwo tuma twirwa tukaramuka niwo dukiza indwara n'ibitero by'umwanzi bigeri zose ukarokora ubugingo bwacu mu rupfu turagushimye rero kubw'uyu munsi twongereye reka rero uyu munsi dukore ibiboneye kandi bikwiriye kandi bitunganye rwose mu maso yawe ikiganiro tugiye gusangira abari ukiyobora abari utwibutsa abari uduhugura abari uwerekeza ibyo tuvuga kugira ngo bijyane n'ibyafasha abazatwumva n'abazumva ikiganiro shima rero kwemeye kubikora mana ya Isirayeli tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen hari abantu benshi bagiye bagira ikibazo ngo kubera iki ngo pasteur ngo yibanda mu kuvuga ibintu bya satani ngo ni bibi gusa ngo ntavuge Yesu ariko nkibaza pasteur ntago uje uvuga Yesu ubundi abantu bavuga Yesu ariko uwo bavuga kenshi batamuzi hari abantu bavuga na Yesu yatari na Yesu bavuga aya kuko uvuga Yesu avuga n'ibindi bigushamikiyeho byose kuko ubuhanuzi bwa Yesu yaratubwiye ngo tuzareberaho niki tuzareberaho se yuko ibihe birangiye yavuze ibibera mu isi ryo tuvuga ubu yaravuze ati mwitonde muzumva impuha z'intambara n'impuha zazo hirya no hino hazaba ibishyitsi n'inzara n'indwara z'ibyorezo ibi nibyo turimo nuko uvuga ngo umuntu urumvuga ubuhanuzi bwe ni nayo mpamvu twebwe ibinyi bikorwa tubihuza n'ubuhanuzi bwa bibiri yego aravuga ati kandi ibimenyetso bikomeye bizava mu ijuru bigwe ku isi hasi amahanga azababara ibyo byose ibyo yavugaga ibyo ngibyo nibyo biturimo none umuntu yavuga ngo wivuga ibyo na Yesu bavuga nta muzi kuko yivuze Yesu ubwe nawe ntibamwumva uvuze uti Yesu ibi nibi uwo ngo ukubwira ngo Yesu kuki atavuga Yesu yafashije tugafatanya bakamuvuga none nkuko abyumva niba amuzi neza so rero umuntu ntabwo ari we ni wa mwuka urwanya umuntu kuko bari muri Kristo Yesu n'ubundi bose bazaraba abashaka gukorera Imana bose ariko bari muri Kristo Yesu n'ubundi bazababazwa ko Paulo yavuze n'ubundi bazarenganywa rero kurenganywa n'ubyo gibyo umuntu ugutuka umuntu ukuneye niyega byose turabizi ariko se pasi wenda tukira aho ubundi ibintu bikubiye mu butumwa bwiza ni watubwiye niweza nk'ibintu nka bitanu bikuye mu butumwa bwiza kuko abantu benshi impamvu nkaje ikibazo bazi ko ubutumwa bwiza ari ukuvuga Yesu umusaraba gusa uburyo yapfuye akazuka bakumva nyine nibyo birahagije kwirirwa uvuga ngo intambara mu isi kuvuga ngo ibi n'ibi biri kubera mu isi imiryango iniye irakora ibi n'ibi n'ibi bakumva ngo wowe ngo hari n'abajye bavuga ngo kuba ubivuga ngo wagira ngo bakoranye nabo ngo niwe bagutumye ukubera icyo utibanda kuri Yesu ugasanga watinze muri ibyo bintu ni nk'ibihe bintu batubwira ibiza nka bitanu bigaragaza biza mu butumwa bwiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo hari amateka y'ubuhanuzi yamuvuzeho hari ibyo yigishije ubwabyo hari ibyo yahanuye bizabaho noneho hari n'inyisho zihariye z'ubutumwa bw'ubwami ubutumwa bwiza bw'ubwami yaravuga nk'ibintu nka bine none cya gatanu navuga nk'uko bimbajije ni ukwereka abantu Kristo nk'umurengezi wabo kandi niba uvuga Yesu Kristo nk'umurengezi w'abantu ugomba kuvuga n'ibyo ahagarariye n'ibyo yabakiza kuko hari abavuga bene nk'ibyo hari n'abazi ibindi akarakubwira ati se ngewe ko nizere Yesu Kristo kuki ibi bibaho ese kuki Yesu Kristo n'abaraje gucungura bari mu isi ibiberaho iki yes aho ngaho kuki wambuganiza intambara ziriho kuki turuha kuki ibi byose bibaho kuki batugamba ese ni ese mu by'ukuri buriya yaraje buriya hari abantu bameze nka Yohana Batista buriya Yohana Batista uburoko bumaze kumurya yarahagurutse arabaza ati mugende mubarize uwo mugabo ngo ariko ni wowe cyategereza undi barakwiriye kuza koko kandi umunsi wa mbere amubona avuga ati ngo uyu ntama w'Imana ukize yes ni wa mwene wa mweretse abandi
none kandi ni ubaririza ibyo rero byose biberaho kutwigisha none paso gushaka kutubwira ko Yohana Batista yarakwiye kongera kwiga ibindi byinshi kuri Yesu oya icyo bitwereka nuko umuntu ari umuntu mm. umuntu iyo urebye Yohana Batista urongera ukareba na Eliya umuhanuzi buriya Eliya umuhanuzi yarakunze ahunga umugore kandi amaze kwica abahanuzi baba yari 1850 arangije umugore aravuga ati ndahiye mu izina ry'Imana zanjye uyu mugabo eje umutwe nibwira umutwe ukimuriho imana zanjye zabimpure kandi izo niza amaze kwerekana ko atari imana nyako atari imana nyamana Eliya arahunga aragenda ajya mu buvumo agezeyo izariburirayo imana iragenda musangwe iriyurishye noneho rero Eliya burya Eliya na Yohana Batista ni umwuka umwe Bibiliya iravuga ngo nzohereza Eliya yego none Eliya avuga ni bavuga ni Yohana Batista uzi ko intege nke Yohana yagezemo arizo Eliya nawe yagezemo koko byose ni bimwe suko byumvikana birumvikana ariko rero ntabwo abantu baba babikurikiye ngo barebe ikigaragaza umuntu ko ari nicyo Yohana Eliya Imana yamugororeye kuvuga ngo zamuka musange nguruhuri ko yari maze kubona yuko bimuyobiye aramwe tugenda usica amavuta kuri Elisa mwene Shofati abo muhanuzi mu kimbo cyabo hanyuma urebe n'ubitwaga Yehu abo umwami mu kimbo cyahabo iyo ngoma yikureho n'umuhanu w'ubuhanuzi buhindure ariko Eliya we azi noneho ibyo birakurwa Eliya aragenda koko Yohana Batista rero Yesu yamuvuzeho kandi yarapfuye aravuga ati mubabyawe n'abagore umeze nk'uwo ariko niba mushidikanyije aravuga Yesu aramubwira ati ngiye numubwire uko impumyi zihumuka abarwayi barakira ati kandi hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha buriya hahirwa uw'iwanjye bitazagusha niwe yabwiraga ibi ni ibitangaza yagomba kumwereka abantu bigaragaza yuko ariwe Kristo wahano ariko ati byanjye bitazagusha arahirwa byumvika ariko iryo niryo vuga butumwa Yesu yakoreye rya nyuma yakoreye kuri Yohana Batista mbere yuko yicwa none urumva ko ubutumwa bwiza bukumemo ibintu byinshi mu gihe abantu bazi ngo kuvuga ubutumwa bwiza ni ukubwira abantu Yesu gusa ariko se Yesu we ni mu by'ukuri yaje mu isi kandi yeretse abantu n'Imana yabanje kumuvuga mbere yo kaza ni ibiki Yesu yavuze n'ibyo yavuze twange kubyigisha niba Yesu yaravuze intambara impuhazi intambara ibyago indwara z'ibyorezo pasa musese nabyigisha ngo yatandukire ngo nigishe Yesu gusa ari Yesu yaravuze n'abandi bantu bikoreshwa na n'ishari ry'ubujiji hariho ibyo baba batazi none ugira gucarenya aho yakagura ngo ntabwo biri necessary ndabonda bazi n'ishutageze rahari mfite n'ishuti zanjye kuko abantu ubumenyi burya bujyanye n'ivuga butumwa bugomba kuba uri white ugomba kuba ufite ubumenyi bushobora kuba bwakwinjira mu bisata byose areas zose z'abantu z'ubumenyi bw'abantu nk'ubu ngubu abafilozofi navugana nabo these guys bajya politiki javugana n'aba professors even doctors njye ntabwo ndi dokiteri ariko njye bashobora kujya ku university runaka bakama Dr. Yubitangoni honorary degree barahita doctorate degree banazo barazita imuntu ijyanye n'ubumenyi bakavuti uyu muntu ubumenyi bwe urwego rwe twamuha iki n'iki kimukwiriye babaho ikintu runaka ariko ibyo si byo simbyitayeho gusa igihe cyo shaka kuvuga ni ukuvuga ngo abantu batazi cyane cyane abanyafrika turabushye ntago dukunda kwigora ngo tumenye ibintu byinshi noneho umuntu ibyo atazi ibyo uvuga byamucyarenginga akareactinga muri ubwo buryo bano bigisha pan africanism bano bigisha philosophy bano bigisha ubumenyi bwa nubwo byaba ari scientists nubwo zaba abahanga bakomeye abo ngabo nubwo zaba ari abahanga muri sciences zitwa occult abari abigisha ibyo bitari numerology cyangwa astrology ubwo buhanga bwose bazi inkomoko yabo ni ukuvuga rero ibyo bakwiriye ahubwo kurwana no kureba ko twebwe ntabwo ibyo nzi ifite nanjye ndakiga rigaje buri munsi ngendika nishukiza cyane kandi ni ibintu byose kandi nkifuze ko nabantu bakora umurimo wo kwiga kugira ngo bamenye neza ugomba kumenya Imana ukamenya na Satani kuko ene ame
igisirikare cyo cyose kiri ku rugamba kitazo ubushobozi n'imigambi y'umwanzi barwana nta bishobora gutsinda urugamba aho rero niho nashakaga kurasa mu bintu byose nakubajije nako nashaka kubaza kubera iki hari abantu bumvise ko bagomba kumenya Yesu gusa ariko badashaka no kusobanukirwa Satani yes ngo bamenye umwanzi barwana nabo urwana nabo wariwe hanyuma bajyana na Yesu kuri urwo rugamba ariko bazi umwanzi bagiye kurwana kuko nubwo Yesu aturwanira ariko nitwe tubigira mu ruhare cyane aha rero abantu barashaka kwanga kubigisha umwanzi na strategy afite zose ngo bazisobanukirwe batohoya twibwirira umukunzi gusa hose noneho na Bibiliya ntibadayisoma ko buriya usomye ubuhanuzi bwa Daniel niyo mpamvu urujya batabuzi barareba bakavuga ati tu bagomba bakavuga ati bizaba twaragiye niyo mpamvu atabyita uko byiga biriya n'ubunebwe n'ubujiji kandi n'umuvumo niyo usomye igitabo kirakubwira kibyahishuwe ugomba usoma ukamenya ubuhanuzi bidavuga ngo hahirwa abasoma ubuhanuzi kandi bakitondera cyanditswe muri buribwo ni ukuvuga ngo igitabo cy'ibyahishuwe ntukize igitabo cya Danieli ntukize none se ubwo impamvu abadive bashobora kwigarurira abantu benshi no kubereka kimwe muri byo nuko bahagara muri ba buhanuzi nubwo bavuga bucuritse yes kandi bajya kuvuga bakaravuga ati usega ku cyumweru kwego ubuhanuzi bwacu buravuga ngo icyumweru ni ikimenyetso cy'inyamaswa uwo ngo uzamucyarenge ingute uzatangira ko n'abantu bazakubaza utangire kuwenda kubihakana uti sibyo ariko udafite facts kandi utazi n'abadive mu by'ukuri bari bo wewe ushobora te kumenya wakubwira ute umuntu udakurikira abadive utabanje kumwereka abadive ni bantu ki kura kwizera kwabo guturukaye cyo ubwo byo ugomba kumenya naho kubira ngo wikwemere ibyo bakubwira ngo buriya ne kwemera ibyo bambwira gusa kuntegetse ngoba no kumenya why nagomba kwemera ibyabo kandi baravuga sanga barakubwira ati nibyo nyamaswa ari papa ati munsi w'ikimenyetso cy'inyamaswa n'uyu ngira nafashe umwanya wo gukurikira niganye nabo njya muri ibyo nkabyumva ibyo ari byo ubu nafashe umwanya uziko nafashe umwanya kuva muri bibiri nari mwe kwiga Quran usiramu ntacyo bashobora kumbeshya iye eh buriya Quran ni igitabo gito cyane kingana zaburi ariko abo ntabwo bazi ngo nakantu gato buriya Bibiliya ifite imirongo ibihumbi mirongo itanu bitanu imirongo verses muzi yo Quran ifite imirongo ibihumbi bitanu gusa iyi ku byishuri cumi na cumi n'imwe umuntu akakubwira Quran uti yari igitabo ukareba kingana umusozi no nta kintu kirimo harimo ibitabo byabo igitabo kimwe cya Quran kingana ni sura imwe ya muri Zaburi surati cyo ni igitabo kimwe gifite ibyo bita surati cyangwa ibice nkuko bavuga uti Zaburi igice cy'ijana na makumyabiri igice cya mirongo inani nuko bimeze nta kantu gatoya cyane ushobora no kugafata mu mutwe buriya niyo mpamvu ujya bayiririmba mu mutwe ngo bafashe Korani mu mutwe harimo iki se ndakintu kirimo ibintu bafite byinshi nibyo bitangwa ni hadisi kandi byo ntabwo biba biri muri Qurani n'ibindi bitabo byo ku ruhande hadisi ni amagambo inyigisho zo Muhammad yavugaga hadisi ni ikiganiro hari ijambo Yesu yigeze abwira abayuda yarababwiye ngo nababwiye iby'isi ntimwabyemera ngo none nimbabwira iby'ijuru cyo muzabyemera ikibazo rero abantu niba bavuga ngo pasteri ngaribanda ngo kuvuga ngo iyo miryango ngaravuga ngo ibintu bimwe ngo nibyahoramo ahubwo ku ruhande rwanjye mba numva ari nk'ibishoboka tujye dutangira ku itariki ya mbere usubira mu byo twavuze kugira ngo abantu barusheho kubyumva cyane none nkavuga ngo ubu se pasteri nk'umunsi ushobora gufata umunsi ukavuga ati ngiye kubigisha Satani gusa mbabwire Satani bazatavuga ati aha avuye ikuzimu umunsi umwe nugaruka avuga ati ndashaka kubigisha noneho abadayimoni bonyine aribo mvuga nta Yesu ndi buvuge ahubwo ni abadayimoni bazaba ati ni umudayimoni wabashije abantu niko umuntu ameze kuko buryo umuntu agengwa n'abadayimoni nk'uko bivuze umuntu atari yagira Kristo Yesu ngo amuhe kamere y'Imana ntashobora kumenya ibyo arimo ahora arwana ahora ari umunyeshyari none Yesu ntibavuze ngo uyu afite dayimoni ni ukuvuga ngo bahora barwana bakubite hasi cya kindi wowe ukora kandi nk'ubu ngubu bivuze ngo pasiteri musisi yahuye n'ikibazo nk'iki n'iki
wenda yaguye mu cyaha cyangwa yakoze ibi babedura amatayizinga bikaba nibyo byahoraho ati nimwumva ati ukabona bivuga nimwumva ibyo avuga ko ari byinsi gusa uwo munsi iyi cano yawe byagiyeho yabaru n'abantu miliyoni wagiyewe ko ndi umuntu ndabizi burya abantu turabanyeshyari kandi buri muntu byagiye yabyibonamo njye ntabwo narenganye umuntu ufite ishyari kuko ni kamere ye ahubwo itagiye kwanga cya kindi cya kamere yawe nibwo butangiye kuyoborwa n'umwuka kuko umwuka wera yanga ibyo kamere irarikira iyo utangiye kwiyanga cyo bita kwiyanga n'ukwanga ibyo kamere yawe ushaka kandi rero burya ni ntambara ikomeye kandi nta wundi wabikora cyetse Kristo none pase ubwo ni ukuvuga ngo ushatse kutubwira ko abantu bakwiye kwemera kwiga ibintu byose bakabimenya ubundi jyewe iyo nigisha bino bintu ahangaha ndigisha ntabwo ari kubwiriza iyo wigishije utya rero ufasha itorero aba bandi bakijijwe bakamenya ibyo icyo ushaka kuvuga abatari bakizwa bakagira amatsiko yo kumenya icyo gihe barabaza iyo baje rero barangira inzira inzira ni Kristo Yesu kandi ko njya ndangiza mvuga yego ibyo na bibiliya abantu benshi nkavuga none se ko muvuga ngo pasiteri ngo yibanda kuvuga iyo miryango ngo ni n'uburyo satana akora ntago mujye mwumva iyo ndi kumubaza ibibazo mbaza none abantu bagire bate bakora iki ntasoza avuga ngo abantu bahungire muri Kristo Yesu ibi nabibajijwe n'abantu benshi nkababwiye nti mujye mwumva icyo asoza avuga burya rero ntiwashobora kuba ntuzabumvisha ngo bikunde kuko icyo bashaka kugira ngo babwire si cyo kamere yabo si ikishaka ntago bashaka Kristo babwire ibyo babwira solution yindi bazavuza nka nicyo twashakaga na Yesu ubwo bamuvuze niyo mpamvu reba bakunda Yesu w'ibitangaza Yesu w'imitsima Yesu ukora ibitangaza ubwira ngo ngwino ngusenye nkunda yambike ikiganza ikibazo cyawe kirangire we ikibazo cyafite ni cyakindi cyo mu buzima ariko icyo bugingo nta cyitayeho ariko umuntu muzima yita ku iherezo rye nibwo butumwa bwiza nyakuri noneho rero bigahura nuko tuba dushaka kugira ngo abantu barokoke umujinyu uzaza tuvuga ibingibi kugira ngo abantu bamenye isi biringiye ya yindi bashaka kubyarira mwa abana abahungu n'abakobwa bashaka kubakamo amazu uko niyo bashaka yose babwire ko yose idahari burya hari umugabo witwaga Baruki mwene Neriya yabanaga na Yeremiya niwe wandikaga ibyo Yeremiya yavugaga bucyatangira kwinuba mutima atakugenza ahira hehe sinigeze ndongora nk'abandi sinigeze mbaho neza mura nkora umurimo wo kwandika ibyo Uwiteka genza ruhuka ryari none Uwiteka abwira umuhanuzi ati genda ubwire Baruki mwene Neriya umubwire uti ese urifuza kubyarira abana b'abahungu n'abakobwa ese ahantu no wifuza gutungira no kugira kandi cyo natengiye kukirandura atahubwo wowe dore cyo nkubwira ibyo ngiye gukora ahangaha komeza gukora umurimo wakoraga kuko ubugingo bwawe nzabutabarura aho uzajya hose so you know ubwo nicyo tugomba kumva buri harimo inyisho yihariye kuri Baruki ariko what are you going to do ntabwo ibyo abantu babizi urababwira bo arareba amazu nk'uko turi rifata iby'amaso areba n'ibyo areba hariya amazu nanjye nzaturi Nyarutarama kuko baranabyigishaga Imana ishobora kugutuza Nyarutarama nawe Imana ishobora kugukora ibi ikorere tanga murimo w'Imana nawe uzatura Kimironko uzatura Kagugu ahubwo ni abanyina bakire batuye none ugasanga iyo umuntu nibyo ahirimba nayo Imana ishobora kumuha ibyo agaturi Nyarutarama ariko Imana izamutuza mu ijuru wapi nta neza nibyo iby'ijuru ushobora kumubwira arabizi kuko ntabwo ari umukandida waryo ntabwo ari uw'ijuru n'uw'isi niyo mpamvu iyo uvuze iby'isi arakumva akayaguha n'ibyo buryo wigisha ubutumwa bw'isi ubwo bwo bita prosperity nawe ukiri munoroge ubona abantu benshi cyane abantu barazaho kuza ukabona naho bicara hakabura kuko baba baje kuraguza ariko wavuga ubugingo wapi iby'ubugingo se niyo mpamvu abantu batabyumva nose iby'ubugingo waravuga ari no kubwira ngo se ibyo nzi nyuma yaho hazabike iby'ubugingo kuko ntiyizera kuko nukutize kwa shidika arashidikanyije ubundi umuntu icyo twe tubwami bw'Imana amagambo dusanga hano muri Daniyeli 8 Daniyeli 7:13 hanyuma nkitegereza ibyo neretswe nijoro mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru aza umujyu umwe asanga wa mukuru nyiri ibihe byose bamumugeza imbere nuko ahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami
kugira ngo abantu bamoko yose n'indimi zitari zimwe bajye bamukorera ubutware bwe ni ubutware bw'iteka ryose butazashira kandi ubwami bwe ni ubwami butazakurwaho haleluya amina ubwo ni ubwami nibwo bwami bw'Imana urabubwira abantu ntibabwo ubwo arashaka kuba ministry wo kwa kabira cyangwa wahandi he doesn't want to be a minister kuba umwami muri buriya bwami kuba umutware cyangwa kuba umutambyi ntabwo rero abizi ko twebwe mu bwami bwa Kristo tuzaba turi abatambyi ubu turi abatambyi b'ubwami kandi batamba ibitambo by'umwuka ibitambo by'umwuka rero harimo inyigisho harimo imico harimo imikorere harimo imirimo ya mwuka wera dushobora kuba twakora hanyuma rero abantu bo bajya kuvuga agashaka kuguha direction wowe urampa direction ntazi nuko wiza nibyo wizera simbizi uravuga Yesu ntazi nuwo ari we kiremwa muntu kiragoye wa mugani wavuga Yesu hari abazakugaya wavuga ijuru hari abazakugaya wavuga isi gusa hari abazakugaya wavuga iyo miryango hari abazakwemera n'abandi bakugaya wabireka kuyivuga bamwe bazakugara ati kutavuga isi uburyo Satani yayifashe ubwo rero ahubwo icyo dushaka nuko Yesu agenda arobanura intambaze muri ubwo butumwa bwiza zikazabona ubugingo tugaruke ku ntego zacu uyu munsi tukomeje ku ntego yacu iravuga ngo iki ubushize twavuze ku byo bita udutsiko tuduheza ngo nitwa abakristo twavuze ibyatwo hanyuma rero iko yo noneho izaba igamije guteza imbere ibyo bita Islamic fundamentalism uislamu imitwe y'intagondwa y'abayisilamu nibo bayirema n'icyo mfana abantu nk'icyo bakaye bacyumva bakamenya aho tugana imitwe y'intagondwa y'abayisilamu noneho y'ubuheza nguni ibyo bita ngo ni ibyihebe cyangwa bakabya mahame ntabwo ari ibintu byikora ni ibintu bikorwa n'aba bantu bakabishora amafaranga bakabishora mu intwaro bakabifasilita buryo ari bwo bwose kugira ngo bishobore kubaho ku isi yose izo ntambara zihoreho n'ubwicanyi yes ni ukuvuga ibyo bita Muslim Brotherhood tubyahoze muri Egiputa uriya wari minisitiri w'intebe bakuyeho agasimburwa n'uyu musirikare wari witaga Mohamed Morsi yari yatsindiye amatora ari muri ishyaka ryo bita Muslim Brotherhood tugashaka rero kugira ngo abantu basobanukirwe neza aho ibintu bigana these guys have to know yuko bano bantu aribo bakora ibingibi abangaba nibo bashyizeho ni nabo bateza imbere ubutagondwa mu bayisilamu bateza imbere ubutagondwa mu aho bita abasihi sihi ni ba bandi abasingasinga abasingasinga bafite nabo intagondwa ziwabo nibo uzumva yuko mu Buhinde barimo barakora ibintu by'ubwihe byo kwiheba barwana bakora iterabwoba mu Buhinde ya abasingasinga urabazi naryo ni bazi nabahe nabo mu Buhinde abasigasiga bamwe bambara ba bantu bameze babahinde ariko usanga bafite idini ryabo ntabwo ryari rivanaho umusatsi usanga bafite ibitambaro y'abagabo by'umwe bahambiriye ku mitwe yabo ndababona bo umusatsi ni nk'imana ntabwo ugomba gupfukaho n'icyanwa cyose uko abameze usanga n'abagabo baba bahambiriye imitwe yabo ubwo nabo hari ibyihebe byabakomotsemo birahari hari intagondwa z'abahindu niwo babikora intagondwa z'ababuda ibyo ngiyo ni ibintu bwabo bapanga bakabishora amafaranga menshi kugira ngo abantu barwane abangaba baravuga ngo uwitwaga Ayatollah Ruhollah Khomeini niwe bamushyizeho wazanye impinduka hariya muri Irani ubu Irani ni igihugu kirimo intagondwa nyinshi ariko zishingiye ku myizere y'abantu bita ngo ni abashiyayiti abayisilamu burya abayisilamu bafite imitwe myinshi yinjiye harabita abashayiti bo muri Iran kandi bahanganye n'abitwa abasuni bo muri Saudi Arabia kandi bagahangana n'abandi bo bita Ahamediya bo bigisha yuko Yesu ngo yaguye mu Buhinde yaratorokanye umugore we witwa Maria Magdalena ngo iyo niyo baguye baragiye kwiga ubupfumu Yesu irapfuye koko noneho ni ukuvuga ngo ibyo byose ugomba kugira ngo umenye uko isi
isi ifite umwijima ukomeye kandi abantu imyizerere yabo ugomba kuyimenya burya iyo Paulo ataza kumenya imyizerere nyakuri y'abayuda kuko yari umufarisayo wabo yaranabwira ati genda w'ingenzi kubarusha mu gukurikiza amategeko duhabwa n'idini ndetse no gukiranuka kuzanwa nayo yari ari inyangamugayo ndetse niba yarakiranukaga Yesu yamushakaga wiki oya amategeko ibyo we yari inyangamugayo ku mategeko ngo gukiranuka kuzanwa nayo kuzanwa n'amategeko ntabara yari afite yari vi ariko no aravuga ati ibyo byose ariko kugira ngo ndonke Kristo byamereye nk'amase urumva ariko menya yuko nubwo ari umukiranutsi ku mategeko yari inyangamugayo niwe wasohozaga igikorwa cyo gukurubana abantu bizeraga Yesu akajya kubatwara i Yerusalemu ngo babice barabagirire nabi urumva agaparticipa mu bintu bi ariko yumvaga yuko akorera Imana kuko byari ibintu bijyanye no kurwanya ubuyobe abantu rero uti bakwiriye kwiga imyizerere yose ibyizerere yose yari abizi kugira ngo babashe guhangana n'iyo myizerere bamenye kwizera kwa nyako yes ikindi Paulo yari umuroma arazi imikurire n'imyizerere y'abaromani kuko abaroma bari bafite buriya abanyaburayi bagiraga ibyo bita ngo ni Celtic Druidism Imana waza abanyaburayi ariko kuko abaroma basize agaciro nk'uko za empire zo ku isi yose zari zimeze wo kwemera abantu imana zabo basenga kuko bari bazi yuko nubwo bafite imbaraga zitsinda ibihugu ariko ntago batsinda imana zabyo bumvaga rero igihugu kigarurira n'imana zacyo baragomba kuzigarurira bageze rero mu burasirazuba bwo hagati bahasanga idini ridasanzwe y'abantu bitwa abayuda yuko ari abantu bafite uko bitwara basenga bagira n'umunsi wabo baruhukiraho ntibakora akazi bakaramya imana n'abatuye imana turayakiriye ntabwo bigeze babihakana ni nayo politiki igenga isi muri kino gihe barakubwira ngo wowe nta kindi kizi wumvira politiki ya leta imyizerere yawe kizi bidahabanye na gahunda ya leta buriya bo bazi ngo ni byiza uruhande rumwe twebwe ibyiza tubikuramo nuko ushobora kuba twagira agahenge kuvuga ubutumwa ariko ntabwo ara batubwiye ngo imyizerere yawe turayikwemereye ariko ntukwiriye kuvuga rano ubutumwa baba kubaba kwishe none se wewe wahamagaye kwizera gusa kugumaho wahamagaye ngo numara kwizera utangira ukuri uwamamaze iyagukuye mu mwijima wicura burindi ikakwicaza hiregeye ukavirwa n'umucyo w'ukuri ibyo rero ntabwo ari ubwiko ntabwo bakugeraho ubwiko ugomba kubyamamaza kuko uri umutambyi w'ubwami kandi ugatamba ibitambo by'umwuka none utabikoze baba kujishe muri Amerika birahari barakubwira ati byubyuka kare ujye gusenga ntabwo tutakubuza ndetse barakorohereza bo ikintu kitwa weekend gitangira kuwa kane wa gatanu wa gatandatu icyumweru ni ibiruhuko abasilamu bararuhuka abadivini niko wagira n'abayuda abayahudi hamwe n'intuza n'abasobanura abakirisito iyindi minsi mugakora ariko itatu kugira ngo religious freedom ubwisanzure bw'iyobokamana bubeho iyo tuvuze ngo abayisilamu b'ibyihebe umuntu uri naro ureba bugufi abirebera muri isilamu gusa yuko ariko ariyo miterere yayo oya yego isilamu fundamentale ntabwo ari ijambo rya kirisito utubyemere ni ibindi ariko nanone biriya bikorwa bimeze kuriya naho wabitekereza kubikora ntabwo wabikora ngo bigire impact cyangwa bigire ingaruka bikora ku nyoko muntu yose urumva neza no guhindura ibihugu bidafite imbaraga zirimo finance ngiye kuguha urugero abantu ntabwo bajya batekereza neza mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe hatangiye gahunda abanyamerika bise NAC ni ukuvuga ngo ni New American Century ikinyejana cya Amerika kiki cya 2021 kuko Amerika nibwo igiye gukoreshwa mu gusenya ibihugu byinshi itabikishegesheje imbaraga za gisirikare ahubwo burya imishegesheje imbaraga z'ifaranga rya dolari ni ifaranga rya satani ntabwo ari ry'abanyamerika isenya ibihugu byose byari bikomeye
ibibugo abamwe ntibabaze namateka ga umuntu amaze amatekoze akabaza amateka y'icyangugu gusa aho yavutse kwere ngugu bavuga niki nabo ruvuga ngo agomba kumenya amateka imyaka mike cyane ishize nka 20 hari ibihugu byabara byari bikomeye cyane bitinywa ibihugu nka Iraq na Libya byari ibihugu bikomeye cyane barabanje bateranya Iraq na Iran birarwana intambara yamaze hafi imyaka 8 bayitaga bayise ngo intambara y'i Gulf y'ikigobe cya Persia the Gulf War yaguyemo abantu benshi cyane ishegesha ubukungu bw'ibyo bihugu barangije bakora agatendo Iraq bayigabaho ibitero irwanye na Kuwait ivuga yuko Kuwait yayibiye amavuta kandi byo kwiba amavuta byose byari byabaye ariko ni politique noneho rero ni politique ni technologie yabo kuburyo amavuta ya Iran ya Iraq yakurwaga koko akajya muri Kuwait kandi Kuwait ni agahugu gato cyane Saddam Hussein aravuga ati jewe nubundi abakoroni batari baza Kuwait bakayicamo bakayishyira ku ruhande rwayo yari igishe cya Iraq igisubizo rero ni ukwitera tukayigarurira kandi ibyo babuzaga nibyo bakora ubuse abarusiya niho Iraq Crimea ntibayigaruriye yari isanzwe iri kuntuza yari ubu ngubu cyari igice cya Ukraine noneho rero baracyigarurira ko urumva byagezeho barabyihoreye ko Uburusiya ni umwami muri ba bami 10 umwami wari umwami nyine ntacyo bamutwaye ariko Saddam barage baramufata bajya kumugabo y'igitero amugabo y'igitero baramusenya ariko byari muri wa mugambi wo gusenya bya bihugu ibirindwi by'abayisilamu birimo Iraq Iran Somalia Sudan Libya Syria na Lebanon cyangwa Liban ibihugu bigomba gusenywa ubuse ntibabisenye pase ibyo barabirangije kandi bishaka kukwereka ubu Lebanon niyo bamaze kuyicamo ejo bundi basi dashyira ikintu amazu aramirwa ajya mu butaka ubukungu bwarahungabanye ni uko babitangira bo kuko hariya hari icyicaro cy'imitwe y'ibyihebe umwe mutwe w'ibyihebe ukomeye cyane bawita Hezbollah uwo ni uwa hehe rero ni umutwe w'ibyihebe ukunda kurwanya Isirayeli uri mu kihe gihugu muri Lebanon kandi Lebanon ni agahugu gafite gato kandi gafite na ekonomi ntoya ariko iyo mitwe ihari ifite imbaraga ziruta na leta ubu wari wareba imitwe ikorera ahantu ariko ifite n'ijambo kuri leta ishobora kuyikoraho noneho iyi mitwe rero ubu nibwo ikora kuruta uko mbere yakoreraga mu bihugu kuko mbere abayisilamu ba mbere bakiri muri bya bihugu byabo kontorore yari muri leta none ibihugu barabishenye ya mitwe noneho bariho bayigarurira none se paze tukiri aho ngaho nk'ubwo nka Amerika gukora icyo kintu wa mushinga yatangiye nizihe nyungu bagendereye ni ugukomeza kwica abantu ni ukwigarurira ibihugu ngo baba aribo babiyobora muri politiki no muri ekonomi mu bukungu ni iki ni iyihe mpamvu wowe tumananye igihe kirekire ko ntabwo wari wiga neza ni ukuvuga ngo aba bantu ntabwo ari Amerika reka kureba abantu rero bakora biriya ukora biriya ntagaragara kandi arahari ni abadayimoni bashaka isi kuyisenya bamara kuyisenya bagashyiraho icyo bajya intumero nitugera ku ntumero 16 nibwo uzabyiga neza niwe uzasanga yuko hariho kugusha hasi ubukungu bw'ibihugu byose turahava tuhageze ahubwo simbizi ariko tuzura tuzahagera neza urumva neza noneho rero ibyo bintu birakorwa na ba nyir'ubwite ntibabizi ejo nibwo nabwiraga abantu yuko abayobozi tureba abangaba bayobora ibihugu bikomeye ni abagaragu munsi y'abagaragu hari abacakara abacakara ni bande ni abandi basigaye bayobora ibihugu bisanzwe bakore abagaragu babariya bategeka umuntu umutware yabaga afite inka akagira aho bita abatahiza bakayobora abashumba nabo bagakubita abaturage bakaboneshereza babagara abantu bakomeye kuri inka z'umwami nawe kuba ari umushumba yabaga akomeye gushumba mu nka za runaka niba mushobora kumukoraho umukoraho ukabaho ukabageza abantu bajya bamenya n'amateka yacu y'u Rwanda n'ahandi ni ukuvuga ngo
ibyo bintu uko byabaga uko byabaga bimeze tugomba kubyumva nibyo tuta feudal system. Feudal system ishyira abantu muri classes ishingiye ku buhake. Abaturage basigaye bakabaho mu bwoba gusa bategekwa nabo ngabo runaka agacaho n'ubu ngubu ariko birahari umuntu yabakomeye ugajya kubona ukabona araje mu gipangu cyawe wenda acishijemo amashanyarazi ye cyangwa amazi agiwe wamushobora se ntabwo tugiye amazi ndacisha iwawe ukishishikira. Najyaga numva bagiraga abagore ngo hambere ahangaha mu Rwanda bagufite umugore ko burugumesitiri yaba ari umugore mwiza ukagomba kumusagira na burugumesitiri cyangwa na konseye yamuhaye iyo byabaga isi igenda isize ibintu uko ibimeze noneho ubwo ngubwo ibyo bintu ubwo nabwo ni ubundi buhake bubi kuvuga ngo mbeho mpakishwe icyo ufite cyiza cyawe ukaba aricyo kikaba aricyo kiguhakirwa kugira ngo ubeho. Ubwo abo bantu batazwi nibo barimo gushaka guhaka isi bakayitezamo ibyihebe muri ibi bihugu bakica abantu bakagira guti yes baze noneho rero niyo turimo turabivuga sinzi wenda ikintu twakora mba nifuza ko tugaruka muri Bibiliya kugira ngo abantu barebe ko ibintu Bibiliya yahanuye byose bisohoye ku isi ari naho usoza ubwira abantu ati ahubwo nibahungire muri Kristo yes. None se nk'ibyo bihugu basenye urebeye abantu bapfuyemo ukuntu bangana abantu bishwe n'intambara abishwe n'ubukene abishwe n'inzara abishwe n'indwara kuko abantu bose bageze intambara ibintu bijya bihabura ntihabura indwara inzara ntishobora kuhabura abo bantu bose bapfuye si bya bindi Yesu yavuze bizaba mu isi ayo si yamuhanga ari kubabara namuhanga nyine ariko erega ibiri umuntu ubundi muri genocide u Rwanda rwarababaye ubumvaga rwose ari nk'umwe nk'ubwihariko w'u Rwanda ariko umuntu uri muri Congo burasirazuba bwa Congo arababaye umuntu uri muri Syria arababaye umuntu uri muri Somalia hatakina leta arababaye rwose abantu bajye kandi n'abantu abantu barabikinisha niba ufite agahenge aho uri ushima Imana kuko ako gahenge kizagira igihe kagukurweho. Abari muri Sudan ubu ngubu barababaye. Sudan imaze imyaka myinshi yaje no gucika mu bice bibiri urabizi ubu ngubu abantu bahora mu myigaragambyo ngo bakureho igisirikare kiri ku butegetsi kandi ibyo ntibikunda cya gisirikare nayo kiriho gifite ingufu uwagishyizeho kandi arashaka yuko cyica bariya abaturage kandi akongera agaca abaturage ngo nimukoreshe ubwisanzure n'ubushake bwanyu mwigaragambye mbwira ukuntu ariko se ubundi umuntu ninjije ubundi wigaragambije leta ikavaho ntihabaho kayose ntaba kaduruvayo leta hari icyo bita peaceful transition leta igomba kuvaho igashyikiriza ubutware iyindi organization igiye kujya mu mwanya wayo kugira ngo habeho order none se mwene mwigaragambya tuvuge mu kuva ngo leta yeguye n'urugero buriya nka buriya witwa Burhan General Burhan uyobora uyobora Sudan birwa bigaraga nka buriya yavuze ati ndeguye na leta yanjye buriya bariya abaturage baheraye turagiye noneho amabandi akaba ariyo afata umwanya umwaka wose igenda agiye ubaye perezida noneho ngaho nibuvuge ntabwo uri mubaza uwo guwo ukwaje ntukuzi kandi afite wenda afite n'agatsiko wenda k'abantu runaka wajya ukarwanya kakaba gafite abagashyigikiye na mukarwana mukicara mugashira buriya nicyo bashaka kugira ngo habeho toto chaos. Ibyo ngibyo biri muri nomero ya 17 tuzabisanga. Aha none uti wowe ingingo ya 14 ni ugushyiraho igihebe mu bihugu yes by'ibihangange rwose kamwe nk'urugero buriya hari coup d'etat yabaye muri Burkina Faso wabe nshyayite iyo ntayo nzi narubwo mbizi niba yabaye ariko we no kwibera kugikoma gusuka iryame nukuvuga rero muri Burkina Faso habayeho coup d'etat ishinja leta yo kwananiwe kurwanya abayisilamu bibyihebe yes nkuko ureba ari muri Nigeria nayo abantu benshi bahora bavuga yuko leta yananiwe kurwanya ibyihebe igisirikare amafaranga kubera ruswa iyo bagura intwaro n'ibindi usanga benshi bayariye bakashyira kuri za konti ba minisitiri w'ingabo abashinzwe ibiki abashinzwe igisirikare batijya kugura amafaranga kugenda ujya kugura wenda za helikopiteri nzima ugasanga zagize ishaje akagabana agashyira kuri konti erega baraturoze
kandi abari mu nzego nawe ntabikora kubwe abikora kuko abafitaje amabanga n'abandi kugira ngo ya ntambara ye gutsindwa ye kurangira kandi biri ibyihebe byo birahabwa intwaro n'ibintu byose n'ubushobozi no nashwarese yababikora yunga Nigeria cyambere mu bukungu muri Afrika kinaniwe yite kurwanya Boko Haram ni kibazo bundi ni kibazo gifite resources gifite amafaranga gifite inshuti gifite ibiki ariko Boko Haram waranenanye kuvuga ngo hari imbaraga zindi zisunika ibyihebe nabonye intare yaragiyigwa ku mbogo imbogo ni inyamaswa y'imbaraga irayifata ikubita hangaho umutsi iryinyo amaraso araza imbogo ikayirukanka ikayikubitazi ikayikongesha intare igashishika gusayo navuta igihe kiraza kugera amaraso aragushira bupfura nuko nyine nuko bari rero barakugira ugakora ibi ugakora ibi akakurwaje ukazavuka ukubita hasi resources zigashira mutunguka ugasangabura niwe no gukora ibyo mugomba gukora abakozi bakabura amafaranga abahemba imiti kabura mu kwa muganga abarimo bakabura amafaranga abahemba ubuzima bw'igihugu bukabura bakabara gutsinze kuko bo nta kindi bakora nta leta bareba nta muntu wabaza imibereho ntaki ibyo rero niyo byahiritse leta muri Burkina Faso ubayihiritse yes wayihiritse nawe urundi ruhande nabare niyo bamukoresha gusanga bahirika izo za leta ari abagaragu b'abafaransa kugira ngo abafaransa bakomeze bakontrole kariya gace bakagire mu ijambo kandi abafaransa nabo ni miliyoni ziri ukuvuga ni abagaragu nabikubwiye ba system bakora biriya si ku bwabo ni ukugira ngo ibivamo babifashe kubisagurira ba shefu muri wa mugambi wo guhindura isi ngo ijye ku murongo bashaka icyo bita new world order muri politike muri ekonomi imibereho y'abantu noneho no mu myizerere niyo mpamvu bari mu bategurya icyo bita igishushanyo gisengwa kigiye gutegeka isi mu buryo bw'iyobokamana bazaba turangije ahandi n'ibindi bisigaye abantu babeho nk'ibikuku urumva ubu ngo rero ko umuryango bawushinye yaba umugore yaba umugabo ubu ngo ushaka umugore ntushobora gushaka umugore wo kurongora ushaka umugore w'umunsi umwe ujya hariya ku muhanda waba hari bategereje ugahitamo ubu ushaka uko bimeze ni imyaka urahitamo ureba narabyitegereje bikoze muri saa 9 ndabibona ibyo byose ndabizi gihe ubwo ukabaza umugore umeze kuri yose kuriya kucyabuza urugo none ubwo isi irimo iragana he iragana muri New World Order nyine uko chaos imeze ityo nyuma ya New World Order ubwo iragana he nukuza kwa Antikristo azaza kumugaragaro yime ngoma ye noneho kuko hazaba hari amarira n'akababaro azaza abantu bamwitiranye naye na Kristo uje gucungura naza rero kuko ari utera ibibazo zashyiraho amahoro kandi avuye tirije imana yanyu mwategereje nyuma ya Antikristo bigende gute Kristo azaza intambara y'ubita intambara ya Armageddon nibizatangira none se paze aho ngaho wenda twahita tujya mu bintu byinshi cyane ntabwo twata turangiza Antikristo azaza itoro rikiri mwisi no Antikristo kuza we kugira ngo atware isi ku mugaragaro ya mahoro avuga ntabwo itoro rizaba rihari ahubwo abera b'Imana Bibiliya Daniel yavuze bo mu bwoko bw'Imana Isiraheli icyo gihe nibo batazemera kuko nti bazagenda mu itorero ariko kandi Antikristo ntazabategeka unatangira vuba ko ari we Imana bazabyanga azabuzanya ibitambo n'amaturo kuko hariya bagiye kuba ku rusengero rwabo n'ubundi ya mihango ya kera bayigarura hari Yerusalemu rwa rusengero aho rwahoze se yes igice cy'abasilamu igice cy'abasilamu bazagisenya oya urabizi ko abasilamu nabo bafite aho bubatse umuzigiti bafite urusengero rwabo rwita Masjid al-Aqsa abisirayeli bazarusenya cyane iyo ntambara se yahagarara n'iki cyayihagarika kandi ibi ngibyo bakora kugira ngo ubuyisilamu bucike intege nta bihugu byo gihe nyina abasirayeli b'abayuda bafite imbaraga nyane bazagenda bakomezwa bazarusenya bashyireho cya kigirwamana icyo gicyo nicyo kizasigara aho ntuza nyine atikisa azaza kwicara kandi ubu ngo barimo barashaka no kugenda bahuza amadini icyo bita hostility intambara y'amadini kugira ngo iveho sibyo intambara y'amadini igomba kugira ite kuvaho igomba kuvaho kubera iki
intambara y'amadini zavanwaho no gushyira igishushanyo gisengwa ubu ngubu birahari kugira ngo itume abantu bazinduka amadini inyamaswa ihetse amadini ariyo maraya amadini ni maraya akurweho namara gukurwaho hashyiraho igishushanyo gisengwa dore icyo bibiliya ivuga ku byerekeye amadini ariko igishushanyo gisengwa abadivantise mujya muhuza icyo gishushanyo pasite abadivantise igishushanyo gisengwa bakita abadivantise ubu porotesitani hari oya babyita urwiyunge rw'amadini cyangwa urwiyunge ni uruhuri sinzi mbese ubufatanye bw'amadini yose usibye iryabo aho rero ntiduhuze kuko iryabo riri hanyuma y'ibibi kuko rero iyo barikuyemo akavuga ngo nibo basigaye ni ukujijisha abantu nayo mpamvu tugomba kwiga ibintu kuko iyo bavuze ngo nibo basigaye bubaha ngo basohoze amategeko y'imana ngo bitondere amategeko y'imana ni ukuyitondera ko si ukuyasohoza ntabwo ari ukuyasohoza imana bakagira kwizera nko kwa yesu biba bivuze ngo buri muntu wese ashaka kurokoka umujinya w'imana nahungire bukidisha agomba kuba umudivantisiti ese ntabwo inzira y'agakiza ivuye kuri kirisiti igiye mu kidive ni mu kidive iyo utangiye kurizoringa rero uyoborwa n'umwuka wera kuko by'umwuka wera ntibabizi utangira kumenya satani uko akora ntabwo nta tsinda rihari rigaragariye amaso y'abantu umuntu wavuga ngo ngiyemo hariya ngo nibwo nkizi nzakizwa n'aba yehova barabifite niba ushaka kuva muri babiloni hungira mu kibe yehova nk'abagorozi abagorozi n'abadive ni bamwe buriya abagorozi ni abafandamentari fandamentalisiti wari ugiye kudusomera ahangaha urashaka kubasomera ibyahishuwe 17:15 kugera kuri 18 kadusome turebe ngo nuko arambwira ati ya mazi wabonye wa maraya yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi wa mugore yicaraho ni amadini y'ingeri zose ni ukuvuga ngo umugore ni amoko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi umugore ni iyobokamana riri moko yose yitwa maraya kuko risambara n'inyamaswa none umurongo wa 16 ngo ya mahembe 10 wabonye na ya nyamaswa bizanga marayu bimunyage bimucuze birya inyama ze bimutwike akunguke pase ijambo gucuza ubwo bishatse kuvuga iki ubundi gucuza ni umuntu kumucuza ibyo yambaye agasigara yambaye ubusa kuri ikintu icyo cyose bakimumaraho tu kugucuza gucuza ni umuntu kukunyaga akagera no kucyo wambaye ugasigara wambaye ubusa yakagucuza mbese ugasigara kuvuga ngo umuntu ngo bamwambuye bashobora kukwambura ariko iyo kukwambura imyenda bakayitwara tubyita gucuza numvaga rero abantu hano mu Rwanda bajya kwica abantu bakabacuza bakabakuraho imyenda bakongera bakabica bambaye ubusa buriya babaga babacujije ubwo amadini yose iyo nyamaswa izayacuza izayambika ubusa kabisa n'ubu kandi byaratangiye kuko babambuye umwuka w'imana basigara bagaragara niyo mpamvu nyine amadini asuzugurwa kandi amahembe 10 wabonye na ya nyamaswa bizanga marayu ubu bimunyage bimucuze biri inyama ze bimutwike akunguke ahangaha uracyumvise byumvikane ko marayu uyu ni bande bazamutwika amahembe 10 amahembe 10 hano tukwiriye kuyumvira rero abadive bazi yuko amahembe 10 ari abaheruri abavandari ayo ni amahembe abastrogosi abongereza abadage abaportugali ari amahungu mbese babaza ibihugu bigera kuri 10 n'ubugiriki byo mu Burayi kandi ibyo bihugu ntabwo bikiri powers ntabwo ari ibihugu bitegeka isi iyo bavuze ngo icyo gihe nibwo papa yaranduye bya bindi bitatu aribo abastrogosi abavandari n'abaheruri bashatse kuvuga ko iki gihe cyarangiye kera byumvikane ko n'amaraya n'uwo maraya uvugwa yaragiye byararangiye kandi ari bo birirwa bigisha ahubwo bagaragaza ko abaporotesitani bose na gatolika ari bo maraya ahubwo uzabambarize bubana nabo cyane ni ukubera iki bavuga yuko maraya akiriho
kandi akaba yarajyanye yarariwe n'inyamaswa n'amahembe ya yandi cumi bavugamo ari batabekana ubu papa ko ariho bwagize imbaraga nyine bwahise buyobora bakavuga ko sari bwo bugiye kuza urumva bavuga ko papa bwaranduye ari amahembe atatu muhita bwigarura isi yose kandi upapa nibwo uvuka mu budini bwose bwo protesté bwose aha none se amahembe icumi akora uyu murimo akora n'inyamaswa ko ndeba atagikora ubwo bashatse kwerekana ko nyine byarangiye nyine ntago bo hari nibakora ngo nibakora nyine kuko ya mahembe icumi ntagikora niki ubwo sizi uko babisobanura kandi turabona yuko amahembe icumi mbere yuko atatarandurwa akasigara arindwi aya mahembe icumi bagomba gukora n'inyamaswa bakabanza bagakuraho iki bagakuraho maraya akiriho akiri icumi nk'uko yari ari ariko pase kubera iki mbo aya mahembe icumi hari n'igihe ugeze kuyavuga kuki cyane mugaruka kuri ibi bihugu icumi kandi kugeza uyu munsi umuryango w'abibumbye uri kutwereka ko ubu noneho ibihugu byabaye cumi na bitanu ndibaza ko ibihugu ubu ngubu uyu munsi bikomeye mu muryango w'abibumbye ni cumi na bitanu ntabwo ari icumi banza wumve ibihugu hariya biri kuri security council bitanu nibyo tubara biriya byo bashyiraho icumi bikora mu buryo buri simbolikari bivaho ni ukujijisha babishyiraho ibyo bikarangira igihembwe bikarangira kandi nubwo babishyiraho ntabwo bifite vito ntabwo bifite ubutware bwitwa ngo ndanze ibifite ubutware bwitwa ndanze ni bitanu ibihe Ubushinwa Uburusiya Amerika Ubufaransa Ubwongereza hanyuma ibindi bitanu mwongeraho ubwo ni iby'iki kandi numva ari bitanu gusa hari ibindi bitanu bikomeye muri mu mafaranga ubwo ni ibihe Ubutaliyani Canada Ubuyapani Ubuhinde Ubudage n'Ubudage ubwo ni ukuvuga ngo aya niyo mahembe icumi yes niyo mahembe icumi noneho kandi ibitegeka mu mafaranga bitegeka isi mu mafaranga ntabwo biri muri bya bindi bitanu bya sekirite Ubudage butegeka isi umuryango utegeka isi amafaranga wicara mu Budage wa wundi utegeka abafite imbaraga za kirimbuzi ugategeka n'abafite imbaraga mu mafaranga twebwe rubanda rusigaye tugakurikira nuko twigarukire kureba ibyo byihebe biri kubera mu isi abantu babona ibyihebe bakabifata nk'ibintu bisanzwe kandi ari umugambi wa satani wo gusohoza ubuhanuzi Yesu yavuze yesi rero mara yungu namara gukongoka akavaho nibwo hazashyirwaho ikizira idini rimwe iryo dini niryo zateguriza kuza kwa antikristo kandi antikristo naza we ubwe ibihugu bitatu bikomeye mu Burayi bizavaho uko Burayi bw'uburengerazuba bwose buzaba igihugu kimwe akicaremo biriya bihugu bisigaye byose bizatakaza ubutware bwabyo bivumukorere ibyo bihugu bitatu bikomeye bizavaho n'ibihe ni Ubwongereza kuko Ubwongereza bwavuyemo mu muryango w'Uburayi yasiga Ubufaransa n'Ubudage n'Ubutaliyani hanyuma ibindi bitatu bizavamo Ubwongereza ubwo bwamaze gukuramo ibyo bihanuzi bwarasohoye ubundi mu bihugu bine muri bya bihugu bine amahembe icumi Uburayi ubwayo Uburayi bw'uburengerazuba bwihariye ibihugu bine ku bihugu icumi muri amahembe icumi kugira ngo rero bitungane neza umuryango uyu nguyu uzakira ati kristo Ubwongereza bwavuyemo kugira ngo hasigare ya yandi icumi azarandura hanyuma bitatu bizaye kuva zavamo n'ibere Ubudage Ubufaransa n'Ubutaliyani kubera iki bizavamo kugira ngo bishobore kuba igihugu kimwe ati kristo azicaramo kugira ngo ayobore isi ubwo niyo ya mahembe atatu yakuwe kamera azakurwa ntabwo ibihugu icumi biracyatwe turavuga ko abakurikira bumve tuturemera ko iyi mahembe icumi arahari uko yakabaye arayoboye igihe cyo gukurwamo kakundi kwa tatu nicyo dutegereje ntabwo cyari cyabo no kuba yacuza amarayi uwo nguwo akamumaraho byose gucuza amarayi ya porosesi yaratangiye ntabwo bazabikorera umunsi umwe njye numva i Burayi hari abantu bamwe badashaka iyobokamana ntabwo bakibishaka nyine ubwo ni ukwicuza barayambura abayoboke kugira ngo usigare wambaye ubusa insengero zijyamo ugasanga zambaye ubusa nta muntu wicayemo sipazi ubu nibazageraho bakabambura n'ayo mafaranga babibitseho aya madini nk'aya madini
akomeye nk'abadivatisi amafaranga bafite abakatolika amafaranga bafite abaporoso amafaranga bafite sinumva ko bafite amabanki akomeye yo ngiye za Amerika amafaranga se nayabo amafaranga ntabwo ari ayabo n'ubundi bizarangiza bayafunze wa muryango yafunze iyi politike yo gukubita hasi ubukungu bw'isi ntawe bizasiga nabo bakomeye usije kiriza gatulika ko yo uze gatulika se nubanga ifite amabanki yayo yo ibitsa yo iri muri system iri muri system iyobora eh muri hariho n'umuryango muri ya muryango muri ya miryango 136 y'aba Freemason bakorera mu ibanga rikomeye hariho n'umuryango witwa Vaticanus umuntu wese wabaye umubiri utari muri Kristo Yesu azabonisha igitangaje na Satani ubwe buri abazi ko Satani azafungwa imyaka igihumbi yarangiza akajugunywa mu nyanja yakumuriro ikindi cyakabiri urupfu rw'ica abantu naruruzacirwaho iteka buri urupfu narwo ruzapfa eh ruzapfa kabisa none se kuki ibyo abantu batabyumva reka twa imana dukorera ni supreme iri hejuru ibintu byose nane rero umuntu ugukanga kugira ngo uzamera utya fine uwe se azamera ati yaba yambwira ati genda kwisha ariko ngiye bifite garantie yo kubaho icyo cyo ntabwo gifite Pase na kuko nyine wasomye ko nyine ku ntego ya 14 ni byihebe gusa so rero abantu bakwiriye kwitegura ari nacyo abantu bakwiriye kugira ubwoba abantu bafite ubwoba ibindi ariko ntabwo bitaye ku cyago gikomeye so rero icyago gikomeye giye mvuga ni igishanyo gisengwa giye mu bintu bintera ubwoba bigiye kubaho mwisi ni igishanyo gisengwa kubera ko cyo utazakiramya azapfa ngo kizicisha batakiramya bose hanyuma mu gusoza ngira ngo intego ya 14 turayirangije ya intego ya 14 turayirangije turangije tuvuga ngo imitwe y'ibyihebe igaragara irimo ibyose tubona Boko Haram ibyo IDF biri mu Uganda Rwanda byo ibyo bindi bacho abanyarwanda bagiye kuzira ipfingi muri za Mozambique Cabo Delgado aba bene bacho barundi byo bazira muri Somalia bagiye gutanga umusanzu w'amahoro barwaye ntambara zashobora kurangira ubwo mu gusoza ushaka kwerekana ko nta cyahinduka ari ugusanga Yesu nta cyahinduka ko ino mitwe y'itera ibi byose bikorwa birakorwa abantu bakaba bakabimenyera kandi ntamenye inkomoko yabyo bamwe bakabyirohamo bibwira yuko ngo bazanabitsinda no you can't kuko urarwana n'umuntu n'umwanzu utabona kandi afite shebuje ukomeye w'ukuruta shebuje baba rena we shobuje ntabwo rero byakunda niyo mpamvu zo dushaka databuje wundi utandukanya n'utegeka isi ataru kujya ngo dukore revolution ku isi oya ariho ari kugira ngo duhamagare abantu bahungi bajye mu bwami bw'Imana kuko Imana niza aza gukuraho ibingi ubone Imana ireba bino bera mu Isiraeli bi muzi k'Imana ireba ik'Imana ireba kizana mu isi iravuga ngo abari abahamagara abantu banje guhunga kuva muri Babiloni bari hehe niyo ntambara tugomba kurwana tubwira abantu bose hanga ntabwo tubwira itsira ry'abantu runaka cyangwa kategori y'abantu runaka turavuga naboroheje n'abakomeye abakire abatunzi abafite akazi abatagafite abarwaye n'abazima kiza bagihumeka ariko kuko uwashizemo umwuka ibyo biba byarangiye ariko ugihumeka nubwo yabara akamuga akakuruza ikibuno afite amahirwe akomeye kuko azagira ate niyizera Yesu Kristo azaba agiye ahamagawe akuye muri yasi yasa ruhiramo mu mubiri noneho ubugingo bwe azaba buhaye garanti kuko azambikwa umubiri mushya w'umwuka utarukanye n'umubiri ubora upfa yambaye wa wundi ubabara ukeneye cyarya wa wundi ucishwa bugufi agasaba uwo atakaba yasaba karamburira ikiganza umwanzi umwe akamuvuma undi akamusekera undi akamutuka abo bose yemera gucishwa bugufi imbere yabo uwo nguwo rero nubwo yaba afite Kristo uwo usuzuguritse ku munsi w'amateka dufite icyitegererezo cy'uwitwa Lazaro wari mu gituza cya Aburahamu cya gihe cy'umukire wari umwisi yaravuraraye yamanuke kuzimu yajya kureba akareba Lazaro wa wundi waga munsi y'ameza ye ari mu gituza cya Aburahamu ibyo nicyo turiho tubwira abantu ngo turi abantu bahunge kuko Lazaro wasuzugurwaga usari ufite shinyara rugero kandi nto ntabwo yasuzugurwa gusa ahubwo yari n'ikimuga ibyo bita ngo ni ubumuga bw'uruhu yararwaye ibisebe ibyo bisebe rero
yabuze umuntu bimuvura imbwa nizo za imbwa zarazaga za biri gatamo akarugo yumva agize agahenge iyo yashakaga kurya yabaga munsi y'ameza y'umukire apfuye rero umukire yumvaga yuko akize umwanda wajya guba munsi y'ameza ye turangize rero nibyo nashaka kurangirizaho mbabwira abantu bahungire muri Kristo Yesu niyo mashaka yuko abantu bumva kino kiganiro ari abo gishimisha ari abo kibabaza ari abo gitera umujinya bamenye ngo ibyo mbavuga ni urukundo njye mbakunda kugira ngo bahungire muri Kristo be kugira ikindi kintu cyose bishingikirizaho kuko nta kimwe bishingikirizaho cyazabaha amahoro arambye twarangiriza ahangaha rero nta kintu ya pasha murakoze cyane ngira ngo abadukurikiye mwese muri gukumva aho ibintu byerekeza nta kindi umuntu yakora mu isi ho nta mahoro ntago azigira amahoro na rimwe kiretse muri Yesu gusa niho hari amahoro hari ijambo rya kuva mu isi yavuze ngo mbasigiye amahoro mahoro yanjye ndayabahaye ngo icyakora sintanga nkuko abisi batanga imitima yanyu nihagarare kandi ntimugire ubwoba muri Yesu niho hari amahoro gusa naho wenda nubwo abasirikare bava mu gihugu kimwe bakajya mu kindi ngo guhosha intambara ntizizigera zihagarara muri Yesu gusa niho hari ubuzima pasa mu gusoza rero ngira ngo mwatanga adresanye kugira ngo ba bantu babakenera babe bababaza ibibazo cyangwa bashaka ko muwunganira ku bindi bintu runaka cyangwa bashaka kubunganira kugira ngo babashe kubabona ya murakoze imana yo mu ijuru ho umugisha ndibwira ko basanzwe babizi amazina yanjye ni Pastor Peter Musisi icya kabiri telefone yanjye igendanwa ni 078 50 60 76 aho ngaho wampamagara kuri telefone wanyohereza message birashoboka ariko hari n'abantu bajya bansetsa akohereza message akubaza ibibazo bigera nko kwicumi kandi agashaka ngo nawe ubisubize wandika message guva rero bene ibyo bihatari imikorere myiza ahubwo message zawe ushatse uyumbaze wakwigora ugashaka udufaranga noneho kuko ushaka ariko ntanga inyigisho kuri telefone yawe rwose nakwigora mbonye akanya nkabikora ariko amayinite wayiguriye keretse umwe uti mpa serivisi wigore unangishe kuri telefone yawe kandi ari wiguriye amayinite namenye uko byifatamo so rero Imana ibahe umugisha nibagirire neza abari muri diaspora bo bongeraho nta kamenyetso ko guteranya bagashyiraho kode y'u Rwanda ariyo 250 barangiza bakandika 78 50 60 76 ikindi nababwira nuko nakinguye urubuga mwebwe bashaka kwiga gukurikira ibintu noneho murabona yuko hano mbazwa ibibazo nkasobanura bikigisha nayo n'inyisho nziza ku bantu bashaka noneho bavuga bati dufite utubariza ibijyanye n'ibyo twifuza ariko noneho abashaka kwiga noneho nk'abishuri kugira ngo bijye ibintu byinshi bo mbasaba kugira ngo biyaboneshe cyangwa bakore subscribe ku rubuga rwitwa Peter Pastor Peter Musisi official kugira ngo urugeho wandika muri Google kandika PL.Peter Musisi official mu cyongereza official ni mu cyongereza PL. cyangwa PR. Peter Musisi official bamenshi bamaze kujyaho narabyishimiye ariko n'abandi bashya bazumva kino kiganiro bwa mbere aho gatangazo nako ndakabahaye hanyuma nibyo rero nkaba nibwira ko nta kindi gisigaye keretse gushima Imana gusa yego uhoraho Mana yacu turagushimye akanyara kaduhaye nako twongereye uyu munsi ngo tugire umusanzu mu kwamamaza inkuru nziza ijyanye n'ubwami bw'Imana no kugaragaza Babiloni yudutuyemo nuko rero umwami wanjye udutabare tugire neza kugira ngo twe kuzayirimbukiramo ahubwo tuzakizwe nk'uko imbabazi zawe ziri tuzahuri turi abaziranenge bara natwe uduhe umugisha turinde icyago uturinde ikibi dutsindishize muri byose tukatubyambarije byose mu izina ryawe rero Yesu Kristo umwami wacu amen reka tugushimire bo bashuti warufasha umwanya wawe mu kino kiganiro tugusaba kusharinga ubutumwa bwiza ku nshuti zawe kugira ngo ubutumwa bukomeze kwamamazwa mu isi yose ugire ibihe byiza azaba fitingororano
Yuguhema buri wese Guhana n'imirimo Yakuri hano kwisi Nawe nshuti